duhagaze hano mu izina rya Fine Media cyangwa se Fine Record. Umuntu uri ubu wa mbere kuririmba R&B twamwemereye igihembo cyo kumukorera indirimbo mu buryo bw'amajwi. Change your mind and come back home. Somebody loves you. Amashyi menshi kuri Ines Music Band. Mwakomera amashyi menshi cyane. None se hajemo ibintu by'amashyari kuko biga bagatsinda bakanaririmba wowe ugafana ukaba utaririmba niyo mpamvu wimye amashyi. Ishyari rero ngaho muha amashyi abo menshi cyane. Amashyi rero haranashatu kuko byara rwose harashya. Hanyuma kandi nibwo dutangira izina abakoze cyane Live Music Band. Nishimiye kubakira muri iki gitaramo, hanyuma n'abari muri iyi sale namwe twize ko mudukurikiye gatanu kandi umubyeyi umuyobozi wacu. Twakire kandi Padiri Kasiyani nawe mu nshingano ze nyinshi afite, ariko kandi no munsi ari kumwe natwe muri aka kanya. Tumwakire n'amashyi menshi cyane. Wasanga hari umuntu ugiye kumubaza ngo bisambe n'ibyari icyo cyaba ari ikibazo gikomeye cyane. Impaka iki gitaramo tuza kuba turi kumwe n'abadufasha kuza kubisobanura neza no kubisobanukirwa, ndavuga abagize akanama nkemurampaka.
munyemere twakire judge wa mbere umuraperi nawe yifuza makuru uyu nawe yararirimbye urubyiniro yaruhagazeho ari mu marushanwa nk'aya ngaya mu gihe cye kandi yitwaye neza ni umuririmbyi mwiza ibi ntabwo bibuze kubitiraho ibenze kuri ibyo ni umuhanga yitwa Judge Fabrice Amashiyanu. Abageze hano turabakiriye mwese aho mwicaye agira ngo muhaguruke mudusuhuze. Ines Big nagira ngo ahaguruke nawe mumubone, nawe ni umufatanyabikorwa wa Ines Talent Showbiz. Nagira ngo nakire umujaji wacu
nawe yaturutse muri fayini rikodi keti wakoze kuza agira ngo tuhaguruke basuhuze. Nagira ngo nakire umushyitsi wacu kandi inshuti yacu DJ Bisoso. Ines rimaze imyaka myinshi rimaze kuba ubukombe. Tubakire baduhere ikaze abashyitsi b'icyubahiro ariko kandi mu mudiho ndetse n'imbyino za kinyarwanda. Ubwo abarushanwa nyirizina tutangira n'icyiciro cya mbere. Bakoze cyane.
data iwacu urugo rw'intore mu rwa Gasabo torero dutoza ibyubaka soko y'ubumenyi n'ubuhanga riba rikubura ubuzima buzima buzira icyasha kigana icyaha ubwo 2003 wabonaga izuba usa n'izuba rirashe neza abaguhanze birabaneza abagutashye barasusuruka mu rwa Gasabo bavuza impundu yo mbega urwo rusa neza rusa n'izuba ryo mu miseso mu burezi u Rwanda baragatashye irengera iwecereza hacu umurezi w'imyuga mu mahanga nyenyeri imurika hose kuri bose mutima w'isi uri i Rwanda abagusanga ntubahanda ubasangiza isano y'ubukristu ukabatoza byinshi by'uwaduhanze agakunda u Rwanda n'abarutuye ndavuga rurema wahanze abantu agatoramo abaguhanga bakaguhangana ubwitono bakakuragiza uwo mubyeyi mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri uwo mubyeyi utagira ububasha udusamira adasize n'isi ngo tumwiyambaze buri munsi adusabire kuyaguhanga rugo rwiza nzahora ndata iteka natwe ndatira abandi iteka ndatamba ngatarama n'ituze ngatuza ngatimanza iwacu ngatarama igitware ngatohagira ngashimira rugira waguhanga rugo rwiza mfura y'u Rwanda umurimo wawe ni rudasuma mu buzima bwacu ndetse n'abacu ineza yawe ntigacogore n'imahanga urahatoje rugo rwiza umurinzi wacu ubwiza bwawe burakuranga abaganga bawe bukaraga wabaye ubukombe mu burezi mu gutoza abana iyobokamana ineza urihengera uri ingeri ni ikoranabuhanga niho hatanzwe amashami yawe yashoye imizi yawe ibamo umuti mwiza amazi tunywa tugakira inyota ndavuga inyota y'umukene iwacu biharagabanuka abagusanga ntibagusiga mbyeyi bagusiga basa neza rwose basa n'inyange y'i Musanze ibirunga byawe birakugana hari simbi na muhabura ibyo byose biragushagaye mbyeyi mu majyaruguru k'umuhanga mu Rwanda hose uri umuhanga n'imahanga hose bahasanga n'abo bera baragusanga ntiboherezwa ku ntebe yawe umuco nyarwanda ntuwucira urawutoza tukawutora abakaraza beza bagasizora intore nziza zigahamiriza abasizi beza tukagusiga niba mbabeshye murebe iruhande murebe hirya murebe hino icyo mubonye ni icyo ngicyo cyo sako mvura nziza ingeri mu mihigo ni iyi ni rudasumbwa mu mihigo ni indatirwa abahizi iwacu ni umuhanga uyu wa gihanga ni intore mu burezi bwacu Ines Ruhengeri intwaro yacu erega byose ni ubuyobozi bwiza burangaje imbere n'umubyeyi uganje agamije imbere yacu umubyeyi ateye intore cyane budahwema kuduha inama mu cyerekezo twubaka u Rwanda sinsezeye none nzasubira nzagaruka musige intwari kuko inganzo yanjye ari wowe nikomoraho yari umusizi usiga asendereye umunezero usiga kigakinisha abaturage uvuga ibiciro bagasigara bakiranuka umuyobozi w'abagabo bagahora n'imana Niba biraza
kandi tukabona bose ari mu buyobozi tukacagura tukagishisha ku ishyamba rero nawe tukagusaba ngo uduhe umugishinga rero kandi tumukorera ubundi dusubire kureba aho uzajya kwishyushya urakoze cyane nanjye nahoze mbabwira amazina y'inka reka babwire ubundi batazajya umuntu uhamagara inka mu zindi yiba atagikotanya amaboko mukarasarikanya gushobora ikagurwa n'ibitandukanye kuko n'amata ziba wanyura ingoma y'icumu cyane kuruhuka shikoro cyane kandi ubona ntakabari agatunga kazato igitaramo ntabwo cyitwa n'imico n'ibona cyitwa n'urugo nimatoka ziragutwara amatoka ataziragutwara genzo mpe n'irindi bamwe urwabo igitatire cy'amatabazi igitatira cy'igiteramo kugeza bigaragara bamuritse ku mayaga yakugira impagaritse ku rugendo yakerewe kwirinda Sorry, Katura, sorry.
Thank you so much. And
wait, just wait. Come here, come close. Beretse gato. Alliance we. Bite. Uriya yagucurangiraga mwakoranye nawe repetition. Ibi singahe? Kangahe inshuro zingahe? umunsi umwe. Sawa, ndakubabariyeho gatoya. Dukomeye amashyi mu Koko umwe, mukumve ibitoki bitabiriye icyiciro cyo kuririmba. Yeah. Ijambo mu Rwanda ubushakashatsi mpuzamahanga Ines iri imbere mu bikorwa remezo na za laboratwari amasomero bifasha umunyeshuri kwiga neza atekanye kandi bigatanga abakandida bashoboye kandi bashobotse ku isoko ry'umurimo.
Basi chumbi Pindah ke rumah kaje Siapa cuma suka cakap dokter Jangan kuda cara Kau itu tadi kau tidak kami Jangan punya Baby, you want for me Tapi nama jika pakai story You wanna go to me, I'm sorry, babe Oh yeah, come hold me Baby, you want for me Tapi nama jika pakai story You wanna go to me, I'm sorry, babe Oh yeah, come hold me I don't know what I'm gonna be I don't wanna check I don't wanna I try to know what I'm gonna be I try to know what I'm gonna be I don't wanna How much you love me? What the pizza? I see you turn in color and your hair is longer than time for nobody. I woke up there some crazy who be tasting like a mini none of my business. And I see you in London, see me control you. Check you out your top again. I know what's behavior, Susanna Bandes, I know. If you get to hear these songs, somebody loves you, yeah. Sing yeah, hello. Change your mind and come back home. Somebody loves you. Wanna move it up here? Yeah, you know that you are. Tabia na zebu kabarikiwa Mwana umeisia Westa ni majaliwa Ila wewe ni marisia Westa kabarikiwa Na kuona kazi Amorika nimekewe Ukiongeza ojele Senje None of my business Never see you in China We don't have this desire Take you out to talk together I know what's behind us is a bandit I you should get to hear this song Somebody love you Yeah, say hello Change your mind and come back home Somebody love you Yeah
MC uburyo bakoresha ibishushanyo bitandukanye kandi ukabikoresha mu mwanya muto ugakora ibyanjye ndetse uko bigaragara umuntu wese hano yarishimye. Akazi rero nyuma yo gusuzuma uzabona akanya komereza. Ashobora gusanga ari umuproducer wa mbere n'ubundi birasanzwe tugiye kuba muri studio ebyiri. Ushobora kubafasha abo bahanzi bahuje amanota aririmbe akapera. I can be your guide, I can be the leader, we go to the Kumurongo. I can be your warrior, you're the holiday. You don't have to worry cause I'm looking for your love. Don't even think about it, I've been there before. I wanna give you life, you should take over the city. Catch you early, man, you're coming for the man. Take it easy, don't complicate it. Yeah, we fought the simple money. Take time, no rush it. Girl, you know me, the movie control it. Whatever you like, we can stay up in the morning. Sweet lover, you're the only one. Pick up the phone and just answer. I swear lover, I wanna look at you, baby, Chitoko, Catalina. Yeah. Whatever you say, she's my new lover, I deserve her. Yeah. I wanna look at you, baby, Chitoko, Catalina. Yeah. Whatever you say, she's my new lover, I deserve her. Yeah. I wanna look at you, baby, Chitoko, Catalina. Yeah. So whatever you say, she's my new lover, I deserve her. Yeah. I wanna look at you, baby, Chitoko, Catalina. Nafashe n'umwanya ndaguhamagara ngumenyesha byisarura nkubwira iby'ubwami ko bwegereje witegure umese w'ishura imvura iracagwa muri ya mihana izuba riracaraza ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima kuko ubwami bw'Imana bwegereje witegure umese w'ishura ryawe ibihe bizashira ami bahinduke abantu benshi bazibagira rya jambo ry'ifatiyo z'isi bizasigaye
Yeah. Ngiye kwerekana impano y'inyinya. COVID-19 COVID-19 murabizi ko tumaze umwaka n'igice kirenga nta kirori nta gikwe urumva rero ko uyu munsi ni amahirwe adasanzwe kuba twarikoze. Nagira ngo mfate aka kanya mbere y'uko twumva ababaye aba mbere munatekereje ko ubwo amasaha yakuze ariko amasahani acyubamye hari uramara kumenya amanota y'igendere. Reka tuganire mutarajya gushaka amasahani. Icya mbere no kugira ngo mbashimire by'umwihariko Giridi Council na chaplains ubwo ni Giridi President Wiza na chaplain Padiri Raymond nibo dukesha kuba twageze muri uyu munsi. Ubuzima ni byiza nuko twagize iminsi itandukanye mu mikino itandukanye, tukaba dushoje muri iki gitaramo. Ejo tukaba dukomereza muri Career Day twerekana impano mu bumenyi bw'ishuri. Ubu twerekanaga impano zitandukanye. Talents is a gift from God. Twaremwe n'Imana iduha, buri wese yamuhaye ibyo ashobora guhera. Ntabwo Imana itahaye, ariko ugomba kubimenya ugatinyuka ugashyiramo n'imbaraga bikagutunga. Niyo n'abandi dukorana mwabonye deja nk'uko mwabibonye Fine Media bagaragaje ibyo bakora hano. Ejo tuzabona na za nganda zidukikije, ariko impanuro tuzitwaye icyarimwe dutuje. Ntabwo kubuza kwifuza ibirori byiza. Yes, murakoze cyane batsinze. Suko n'abandi batatsinze, ariko kandi hari abatsinze cyane kurusha abandi. Hagati aho dufite batanu bitwaye neza kurusha abandi bo bazanahembwa by'umwihariko ku munsi w'ejo. Nshimire cyane Judge Sergi, wakoze cyane Judge Ketchup, wakoze Judge Fabrice, wakoze Judge Anna, wakoze Judge DJ Bisoso, wakoze Judge Patrick Wineza, wakoze Judge Manuel Mugisha. So, mu byiciro bitandukanye, reka mbere ku cyiciro cyo mutamenye cyane cyane byakozwe n'akanama nkemurampaka. Babikoze bucece bagendeye ku mishinga yatanzwe, yari ikinamico yanditse, hanyuma barayinonosora bayisesengura bemeza ikinamico yatsinze ndetse na nyirayo. Ikinamico yatsinze yatsindiye ihiga iyo byari bihanganye yirusha amanota 10 yose. Wahize abandi n'umwanditsi w'ikinamico ikinyoma yitwa Wifuza. N'umukomera amashyi menshi cyane Wifuza. Wifuza tamuka ngaha bagushyikirize iyi telesifika. Wowe telesifika yawe na telesifika umunsi w'ejo bizabikwemerera kwinjira muri VIP y'Akarere k'Igihugu.
ndasaba kandi okay ntaza kwica amafoto ndasaba sport minister ko yakigira aha ngaha akaza kumfasha gutanga igihembo gikurikira sport minister nawe yigira aha ngaha kosika sport minister araza kumfasha guhemba uwakoze icyegeranyo cyihariye kivuga ku munsi nyirizina kwizihiza ku munsi w'ejo. Aha yisanze mu cyiciro cye wenyine nawe yahiganwaga nawe hanyuma atsinda afite ubwiganze bw'amanota 30 kuri 50. Nta wundi sport minister ari hano hafi? Ari hano hafi? Ndaza gusaba Girit kugira imbere akaza kumemera uwagize abandi mu bijyanye no gukora documentaire nziza na wundi yitwa Uwimana Evot. Mukomera amashyi menshi cyane. Ndaza gusaba Dean of Students kwigira aha hafi akaza kumfasha akaduhembera uyu ukurikira. Mu bavuze imivugo barushanyijwe amanota make cyane kuko harimo ikinyarwanda cy'amanota 9. Uwahize undi bavuze imivugo neza nta wundi yitwa Latifa Akimana. Abashiyanyo nze gusaba ushinzwe amasomo n'ubushakashatsi ko yigira aho imbere akaza kumfasha guhemba uyikurikira. Wakoze cyane. Mu cyiciro cy'abahanzi baririmba indirimbo gakondo hajemo ikinyuranyo kitari gito cyane kuko hari ikinyuranyo cy'amanota agera kuri 16 yose. Uwatsinze muri iki cyiciro cya gakondo ninde? N'umuhanga akaba umusizi akaba kandi umuhanzi udapfa guhanga mu ruko yiboneye yitwa Ishimwe Ruhengeri. Amashyi kuri Ishimwe. Wakoze cyane Ruh. Ako gafoto n'urwibutso wanakeka inshuti n'abavandimwe. Wakoze cyane. Ndaza gusaba kandi Padiri Cassian kugira ngo akaza kumfasha guhemba uyu watsinze muri kino cyiciro. Hari ibyakozwe bijyanye n'ubumenyi rusange by'umwihariko kw'iyobokamana. Aha uwatsinze n'ubundi wari muri iyo kategori wenyine nta wundi yitwa Niyonkuru Emmanuel. Amashyi kuri Niyonkuru Emmanuel muri General Knowledge in Religions. Warakoze cyane. Yahize abandi bijyanye n'ubumenyi rusange kw'iyobokamana. Icyiciro gikurikiye aha ni hahandi benshi bamufite amatsiko ariko kandi by'umwihariko ndaza gusaba Uwineza Patrick yigire hano hafi. Uwineza Patrick akaba ari umuyobozi wa Top 5 Side
ndetse akaba ari yibarutse Energy Radio. Aha araza kumemera beat maker mwiza unagenda muri final profession, uyu we yari wenyine ariko kandi yabikoze neza, na wundi yitwa Jean Desire Katitangwa. Padiri Raymond ko yigira aha ngaha akaza kumfasha guhemba iki cyiciro cyihariye. Ahari wenda iyo bari gusoma misa ndetse niyo bari kwiga mu kiliziya hari injyana atamenyereye kumva ariyo ya hip hop. Umuraperi mwiza wahize abandi, umusani wa nyawe ku njyana y'umujinya, uyu warapye Koko 2021 ni Ladies and gentlemen, yitwa Ines. The winner is Jean-Luc. Turaza gusaba umuntu wari church mu bantu batumye igisoro, niba ari win turaza kubimenya, niba kandi ari watsinze nabyo turaza kumenya. Hamagare DJ B Soso yigira hano aza kumemera umu DJ wa mbere. DJ wahize abandi muri Ines Talent Show 2021. Ladies and gentlemen, the winner is afite amanota 35 arusha umukurikiye amanota 5 yonyine, hanyuma gatatu afite amanota munsi ya 10 wa kabiri. The winner is the one and only DJ Ambaraneza Gaporwa. The winner DJ is Okay, uhagariye Final Record yigire imbere. Final Record aho hari uyihagarariye arasa kuduhembera uwahize abandi mu bijyanye no ku n'amahamba by'umwihariko, ariko kandi uyu nguyu nawe akaba afite ibihembo byihariye. Ndagira ngo mbere y'uko mutangaza the winner mbansabe uhagarariye Final Records kagira icyo avuga by'umwihariko n'impamvu. Mpagaze hano mu izina rya Fine Media cyangwa se Fine Record. Umuntu uri bubu wa mbere kuririmba R&B twamwemereye igihembo cyo kumukorera indirimbo mu buryo bw'amajwi.
Kwemera no kuba twafasha abana bafite impano yo kwandika filime ndetse no kuyikina. Kubw'ibyo dufite na filime nshyashya yitwa Urusobe. Uyu rero ni umwanya wo kugira ngo tubashe kuba twafasha bamwe muri mwebwe bafite impano yo gukina filime cyangwa se kuyandika. So, niba ngombwa ko niba bigenze gutya kuko bimwe mu bihembo harimo no gukorerwa indirimbo, nagira ngo nsabe Padiri umuyobozi w'ishuri rya Ines Ruhengeri, Vice Chancellor, ko nawe wigira aha ngaha kugira ngo kudufasha kuduhembera undi wagize abandi mu kindi cyiciro, kuko iki gihembo kiraza n'ubundi kuza gutangwa namwe muhari. Ndasaba uwahize abandi mu mahamba by'umwihariko nta wundi yitwa the winner is Mano Eric. Urakoze cyane. Hanyuma n'umuyobozi n'ubundi w'ishuri rya Ines Ruhengeri akiri aha ngaha, munyemerere tubatangarize umuhanzi mukuru muri Ines Ruhengeri muri 2021. Kuba muri 2014 buri mwaka habagaho Ines Talent Show. Tumenye ngo ninde muhanzi wahize abantu by'umwihariko muri R&B. Iyi certificate araza kwishyurwa n'ubundi na Vice Chancellor wa Ines Ruhengeri. Gusa umwe arusha impano idasanzwe Imana amuhaye, irimo n'impano y'inya Imana itampaye, ariko ndanezerewe. Mukomera amashyi. Nazo ni impano zidasanzwe muri R&B. Uwatsinze wahize abandi afite amajwi 36 kuri 50. Yambaye neza, aragaragara neza, ni umusore Koko. The winner is ku munsi w'ejo ni Karibu. Uwatsinze aya marushanwa 2021, mwibuke ko ndetse na Miss wa Ines na Miss afite ibihembo bitandukanye, harimo gukorerwa indirimbo, ariko kandi akanazanafashwa mu bijyanye na promotion hamwe na top 5. Mbashimira ko mwaduhaye stage nziza, mbashimira ko mwaduhaye amatara meza, nanashimira ko aha hantu amajwi asohoka neza, azanafashwa na muri promotion. Uwatsinze uyu mwaka ntabwo ari bisoso wamwemeje, ariko yagize mu bagize akanama nkemurampaka. The winner is, ladies and gentlemen, wakocha Judge Saliji, Judge Ketchup, Judge Fabrice, Judge Anna, Judge Dennis, nawe wafashije. Ku isaha y'isa yine n'iminota 12 uwatsinze kuri uno munsi mu buryo budasubirwaho kurusha abandi, wanahize abandi, ariko abanza ahembwe uwatsinze mu gisoro. Mwakoze cyane. Ntabwo biza koroha ikibazo cye. Imitima yabariye bya nyabyo, ariko kandi ababurana ari babiri, umwe abayigize amana cyane cyane nko mu gisoro, baguye nteba baraterana, nuko bigenda kwa kundi, ariko biza kurangira barikiraniye ubwabo. Uwahize undi nta wundi yitwa Hakuzimana Jean Claude mu gisoro. Check out. Mame ndeka nana kihe.
havuye umusaza nanjye nimara gukura nzagira imisatsi nk'iyawe n'inkuru so now the winner 2021 muri R&B muri Ines talent show yitwa ladies and gentlemen, the winner is Niba. Once again, Niba. hanyuma uretse gato kugenda kuko amasezerano mugiranye na Fine Record ibi nabyo ni ikimenyetso cy'imikoranire utangiye kujyana na Fine Music Record hanyuma hamwe n'urusobe series ni filime igiye gusohoka mu isi ya vuba muzayisanga kuri Fine Media TV wakoze cyane amashyirahamwe mu bw'iterambere Kugenda mutajyana n'umuvumo faites attention wajyana n'umuvumo kandi bagiye kudesha umugisha mugendere twakire n'ubundi umuyobozi w'ishuri rya Ines Ruhengeri adusabire umugisha hanyuma dutandukane mahoro ku munsi wese tuzahora muri Africana tujya muri serivisi kwijyana n'ibitanu gusa mwakoze cyane dushimira abafatanyabikorwa bose Trump Ines mwakoze ndetse mu izina rya Fine Music Rebo ubwo nyine abatsinze ariko batumiwe ejo